Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, mwebwe mubana natwe, inshuti zacu za kure n'iza hafi, mbasaba umugisha ku Mana, Data wo mu ijuru abaha umugisha aho muherereye hose, ni ukuri ndabakunda kandi namwe ndabibona cyane ko mubana natwe kuri Dufitezimana TV, wowe ubana natwe, ni ukuri Imana iguha umugisha, wowe ukanda subscribe, wowe usharinga ijambo ry'Imana, wowe wandika muri komenti, Data wo mu ijuru aguha umugisha, ni ukuri kandi ni ukuri reka mbabwire, ijambo ry'Imana ni rizima, ijambo ry'Imana rirakiza, ijambo ry'Imana rikuraho ingoyi, ijambo ry'Imana niryo ritubatura, niryo ryongera kutwibutsa, rikaduhuza n'Imana. Rero Data wo mu ijuru aho uri mama, Imana ikwishimire, papa Imana ikwishimire, mama Imana ikwishimire, mwese Imana ibishimire, ndabakunda. Reka twumve ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana ishaka kuvugana natwe muri uyu mugoroba. Ni umugoroba tugiriwe, ni amahirwe tugiriwe, reka tuyakoreshe. Hari ijambo dusanga muri Yesaya ibice 14 n'umurongo wa 24, haravuga ngo Uwiteka Nyiringabo arirahiriye ati ni ukuri uko nabitekereje niko bizasohora, kandi uko nabigambiriye niko bizaba, nzavunagura Abashuri mu gihugu cyanjye. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, Imana ivunagure Abashuri mu buzima bwawe, Imana ivunagure Abashuri batuma utagera ku byawe, Imana ivunagure Abashuri bagiye mu byawe bakabisiribanga, bakabigira akavuyo, Imana ibavunagure, kuko ijambo ry'Imana ngo Uwiteka Nyiringabo arirahiriye. Umva, Uwiteka Nyiringabo arirahiriye mama, uko yabigambiriye papa, uko yabigambiriye Uwiteka arirahiriye, wa musore Uwiteka arirahiriye, uko yabigambiriye niko bizasohora hatavuyeho na kimwe. Reka nkubwire, nubwo Abashuri baza mu buzima bwawe, nubwo Abashuri bagasiribanga, reka nkubwire ntacyo bizatanga. Imana ishimwe, icyo yakuvuzeho, icyo yakugambiriyeho kizasohora. Haleluya. Ngo kandi nzabaribatira mu misozi yanjye miremire, ngo maze uburetwa babakoreshaga buzabavaho. Yewe ukoreshwa uburetwa mu bicuku bya nijoro, ukoreshwa uburetwa mu buzima bwawe, ariko Imana ya Isiraheli iravuze ngo uburetwa bagukoresheje, ibyo utazi, Imana ibigukuyeho, Imana ibivanyeho. Imana ishimwe, haleluya, haleluya. Ngo nzabaribatira mu misozi yanjye miremire, ngo ndetse n'uburetwa babakoreshaga buzabavaho, ngo n'umutwaro baguhekesheje uzakuva ku bitugu. Yewe waravunitse, ariko Imana ya Isiraheli iravuze ngo ndetse n'umutwaro baguhekesheje. Yewe waravunitse mama, waravunitse papa, waravunitse wa musore mukobwa we, Imana igutuye uyu mutwaro wari ukuremere, uyu mutwaro w'amadeni, uyu mutwaro w'uburushyi, Imana iwugukuyeho. Ugiye kugenda wemye, ugiye kugenda uvuga imirimo y'Imana, ugiye kuvuga imirimo y'Imana, ibyo Imana igukoreye, kuko hari icyo Imana yakuvuzeho mama, hari icyo Imana yakuvuzeho papa kizasohora. Reka nkubwire, nta wakwitambika umugambi w'Imana. Umuntu yakwitambika umugambi wawe, ariko reka nkubwire, ntabwo yakwitambika icyo Imana yavuze ku buzima bwawe kizasohora hatavuyeho na kimwe. Uburetwa bagukoresheje buzakuva ku bitugu, ibyo baguhekesheje, ibyo bakoze byose utabireba biri mu rwihisho bizakuvaho, bigiye kukuvaho, bigiye kugenda. Uwiteka arabikubise, abikuyeho, ugiye gushima Imana. Ngo kandi ngo ni ukuri, uko yabitekereje niko bizasohora. Abantu batekereza ukwabo, Imana igatekereza ukwayo. Reka nkubwire, Imana irabikoze mu izina rya Yesu, amen.